Repubulika maze kumvisha amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye ntagatu ko Umulisa Esther Imbere umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Jewe Umulisa Esther maze kumvisha amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye ntagatu ko wowe SINZA Jean de Dieu Imbere umugabo tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye ntagato ko wowe izabayo Fredi Imbere umugabo tukazabana uko amategeko tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko abiteganya ibya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Reka nsabe abageni bahaguruke bakire imbago yabo. Njyewe usasambuye Providence umwanditsi w'irangamimerere mu ifasi ya Kimironko maze kumva amasezerano yanyu mugiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi nshingiye kandi kubasha mpabwa n'amategeko nemeje ko kuva ubu mushyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya. Uzamusiganya ngo ko atagufashije gushaka amafaranga ya minerivari y'abana kandi adahari icyo gihe rero izo nshingano zazifasha kubera yuko mugenzi wawe hari imbogamizi yindi afite ariko ubundi nta mbogamizi abashakanye bagomba gufatanya buri kintu icyo ari cyo cyose mu rugo. Indi nshingano tubibutsa kuzafatanya niyo kurera abana muzabyara ntago ari abana ari ab'umugabo gusa cyangwa se ngo abana babe b'umugore gusa. Mu gihe umwana agize amahirwe yo kugira ababyeyi bombi bakwiye kuba bafatanya iyo nshingano yo kubarera. Iyo tuvuze kurera umwana harakubiyemo ibintu byinshi hari ukumubonera amafunguro kumubonera ibyo yambara kumujyana ku ishuri kumuvuza kumurinda ihohoterwa ryose yahura naryo. Ibyo byose ni ukurera umwana ariko nanone tukabibutsa kuzita cyane ku burere muzaha abana banyu. Indangagaciro mutoza abana banyu ni izihe? Ese ibyo urimo gutoza umwana ni ibihe? Twabibutsaga rero kuzita ku burere bw'umwana n'ibindi byose mugomba kubyitaho ariko buriya hari igihe mutanga ibitari iby'ingenzi mukibagirwa iby'ingenzi. Wakwambika umwana imyenda y'agaciro ni byiza, wamujyana mu ishuri ryiza ni ngombwa ariko mu gihe wibagiwe kumuha uburere bizarangira byose ntacyo bimumariye kuko wibagiwe icy'ingenzi. Niyo mpamvu rero twabasabaga kuzita ku burere bw'abana batoza indangagaciro imyitwarire imyifatire. Umwana nta handi hantu abivoma nta handi hantu abikura ni mu muryango. Muzabyiteho rero kuko akenshi aba bana tubona bazerera bari mu muhanda abenshi ni iwabo baba barabibateye kuko babimye uburere babimye umwanya wo kugira ngo babahe indero ikwiye. Birashoboka ko umubyeyi ashobora kugira uruhare rwe umwana bikanga
ariko reka ari umwana uzinanirwa ariko wowe ibyo ugomba wagorageze gute warabikoze kwagira ngo tubibutse iyo nshingano rero nababwira ko ikomeye kuko ntihakwiye kugira umubyeyi umuterera mugenzi we ngo abana n'abanye n'abana n'abase oya abana n'abo mubyeyi wo bombi ababyeyi bombi n'umuryango ndetse mugari mu gihe umwana agize amahirwe yo kugira abo babyeyi ni byiza rero ko muzabiha umwanya ikindi kandi burya biragorana gutoza icyo utakora ubundi ugomba kuba bandeberewe n'urugero ntago wabwira umwana ngo ntago umuntu ajya kurya adakarabye kandi nawe igihe cyose abona ujya kurya utakarabye ntago yabifata kuko ntago yigeze abibona iwabo sibyo se ariko niba yarakuze abona ari wo mucuri iwabo mu rugo nawe azabikora gusa uzabwira umwana ngo ntagatongane kandi nawe utajya uvuga neza n'umunsi warimwe igihe cyose akubona utongana umwana nawe rero azakura azi uko abantu bahora batongana kuko nibyo abona mu rugo ntabwo uzatoza umwana ngo nava ku ishuri nagera mu rugo ajya asuhuza basanze mu rugo kandi nawe utajya usuhuza n'umunsi warimo ikibabwira ko wageze mu rugo ni uko winjira utongana ntabwo ujya winjira usuhuza ubwo umwana rero ntabwo uzamutoza gusuhuza abantu asanze kandi atajya abibona mu muryango iwabo byiza rero ko namwe mugira ibyo mutoza abana ariko namwe mubikora mukaba bandebere umwana akajya avuga ngo ariko papa bigenza gutya mama bigenza gutya nawe nyine ikaba iyo njyana uko ayibona mu rugo uyu munsi rero twongera kubabwira cyangwa kubibutsa ibigendanye n'imicungire y'umutungo umutungo w'abashakanye ucungwa nyine bitandukanye n'umutungo w'umuntu ku giti cye uyu munsi iyo uri ingaragu cyangwa se ukiri wenyine ibyawe ubicunga uko ubishaka ushobora kubyuka inzu yawe ukayigurisha ushobora kubyuka ukayitanga ushobora gukoresha umutungo wawe icyo ushaka no mu gihe ushakiye kuko ni ibyawe wenyine ariko iyo wabaye umutungo w'umuryango uba ukwiye kuba ufite uko wumvikanye n'uwo mwashakanye imicungire y'uwo mutungo mu rwanda uyu munsi dufite uburyo butatu bwo gucunga umutungo hari ivangamutungo rusange hari ivangamutungo muhahano hakaba n'ivanguramutungo risesuye iyo tuvuze ivangamutungo rusange cyangwa se uyisemo ivangamutungo rusange uba wiyemeje ko mugiye kuvanga umutungo mwari mufite wose ari wo mwari musanganywe ari n'uwo muzabona mumaze gushakana murawuvanga umugore akagira uruhare rungana n'urw'umugabo kuri uwo mutungo nihandi usanga umugore afiteho 50% n'umugabo akagiraho 50% iyo mwahisemo ivangamutungo rusange ntabwo uvuga ngo ni njye winjiza amafaranga menshi ngo ubwo ni njye ufite byinshi oya ivangamutungo rusange buri wese aba afite uruhare n'uburenganzira bingana n'ibya mugenzi we waba ari we winjiza byinshi waba ari wowe ufite bike icyo gihe ntabwo uvuga ngo inzu yanjye ngo ikibanza cyanjye oya ni inzu yacu ni ikibanza cyacu ntabwo ari ibyawe ni iby'umuryango ntabwo ari ibyawe mubifiteho uburenganzira n'uhare bingana n'iby'uwo mwashakanye iyo wahisemo ivangamutungo rusange ntabwo uvuga ngo wibuke yuko iki kibanza basanze narakiguze ngo iyi nzu ngo ni papa wanjye wayimpaye yarayiguhaye ariko ugiye gushyingirwa wahisemo ivangamutungo rusange ubwo mwembi mufite uburenganzira n'ububasha bingana akuri uwo mutungo uburyo bwa kabiri bwitwa ivangamutungo muhahano iyo muhisemo ivangamutungo muhahano muba mwiyemeje ko muzavanga umutungo muzabona mumaze gushakana ariko umutungo mwari mufite mutarashakana icyo gihe n'uwawe ku giti cyawe mugiye gushakana nta ruhare awufitemo
n'urugero ubu ngubu niba hari uri buhitemo ivangamutungo muhahano ubu ndimo kuvuga ibi ngibi saa tanu n'igice buri wese umutungo afite n'uwe uwo bagiye gushakana nta ruhare n'uburenganzira bufiteho ariko umutungo mwaza kubona yenda nyuma ya saa sita mumaze mukimara gushyingira uwo mutungo wo muzamuwufiteho uruhare n'uburenganzira bungana n'urugero ushobora kubona umutungo ukiva hano saa saba akagira umutungo ubonye uwo nguwo uzawufiteho uburenganzira n'ububasha bungana n'uwo mumaze mushyingirana ariko mbere yaho iminota itanu umutungo wenda waba ufite mutarashyingirana uwo nguwo ntabwo uwo mwashakanye awufiteho uruhare n'uburenganzira kuko n'uwawe wigengaho ijana ku ijana nujya no kugurisha ntabwo ari ngombwa ko azaguha uburenganzira ubwo nibwo buryo bwitwa ivangamutungo muhahano uburyo bwa gatatu bwitwa ivanguramutungo risesuye muravangura mu buryo busesuye umugore akagira umutungo we n'umugabo akagira umutungo yigengaho umwanditseho ijana ku ijana uwo babana adafiteho uruhare na ruto mu rugo n'umugore n'umugabo ariko uzasanga inzu imwe ari iy'umugabo n'urugero imwanditseho ijana ku ijana ikibanza kiri hariya ari cy'umugore kimwanditseho ijana ku ijana amafaranga yakoreye najya kugura inzu si ngombwa ko bashakanye amusinyiraho najya kuyigurisha si ngombwa ko bashakanye amusinyiraho kuko bahisemo ivanguramutungo risesuye ubwo nabwo buryo burebeye mu mategeko ubundi buryo bwa kane itegeko rishya ryashyizeho ni uko mwembi mushobora kujya kuri noteri mukemeranwa uburyo muzacunga umutungo wanyu mukabyandika mukabisinyira imbere ya noteri mukabibika mukavuga ngo ni uburyo duhisemo twebwe muri buriya butatu bwari busanzwe turabona nta na bumwe butunogeye ushobora kwihitiramo ubwanyu ukabujyana kwa noteri mukemeranwa ikintu runaka ku mutungo mufite cyangwa uwo muzabona mukabyandika mukabisinyira mukabibika nk'abagiye gushyingira ubwo buryo bwose rero buremewe n'itegeko abagiye gushyingirwa bahitamo bumwe bumva bubanogeye bumva bo bazakoresha mu rugo rwabo bafiteho inyungu ntabwo twebwe tugutegeka ngo hitamo ubu buryo oya wowe ureba uburyo bukunogeye wumva uzakoresha mu muryango wanyu uburyo muhisemo rero twebwe tubwandika mu bitabo by'irangamimerere tukandika mu bitabo by'irangamimerere tukavuga ngo aba bantu bahisemo ivangamutungo rusange cyangwa ivanguramutungo risesuye impamvu tubyandika mu bitabo by'irangamimerere haba hirindwa ko hazabaho impaka ku micungire y'umutungo w'abashakanye hitamo kujya kugabana imitungo hagashobora kubaho amarangamutima cyangwa kurenganya umuntu runaka wajya kubagabanya imitungo rero ikintu cya mbere areba ni ukureba ubundi mwebwe mujya gushakana mwari mwarahisemo ubuhe buryo bwo gucunga umutungo akareba uburyo mwari mwarahisemo yarangiza akareba icyo itegeko rivuga kuri ubwo buryo mwari mwarahisemo ni nayo mpamvu tubyandika mu bitabo by'irangamimerere ikindi ni uko itegeko ryemera ko mu gihe abashakanye bahisemo guhinduza uburyo bw'icungamutungo bari barahisemo itegeko rirabyemera ko mushobora guhinduza uburyo mwari mwarahisemo bw'imicungire y'umutungo iyo mwembi mubyumvikanaho ikindi yibura mukaba mumaranye imyaka ibiri mubana nk'umugore n'umugabo mushobora kujya guhitamo guhinduza uburyo ariko ntabwo uyu munsi wahitamo ivangamutungo rusange ngo nyuma y'icyumweru ujye kuvuga ngo noneho tuje gukoresha ivanguramutungo risesuye oya bisaba ko mubyumvikanaho nicyo cyo ni kimwe ikindi mukaba mumaranye yibura imyaka ibiri mumaranye yibura imyaka ibiri mubana nk'umugore n'umugabo byemewe n'amategeko icyo gihe ushobora guhinduza uburyo bw'icungamutungo mwari mwarahisemo ibyo byose navugaga yari amategeko ikindi cyahindutse kuri ubu buryo
bw'imicungire cyangwa se byizungura kubashakanye nuko itegeko rya mbere murabizi ko umutungo wari umugore n'umugabo mu gihe umwe mu bashakanye yitabye Imana uwo mutungo ukegurirwa ijana ku ijana uwo bari barashakanye kandi akaba afiteho uburenganzira bwo kuba yawugurisha cyangwa kuwutanga itegeko rishya rero icyo ryahinduyeho ni uko umutungo nibyo uzaba wanditseho ijana ku ijana wasigaye ariko ntiwemerewe kugurisha cyangwa gutangaho impano ikirenze kimwe cya kabiri cy'uwo mutungo bivuge ko uzaba wemerewe kugurisha cyangwa gutangaho impano n'ubundi 50% yawe ariko ntiwemerewe kugurisha 100% umutungo wasigiwe na nyakwigendera mwari mufatanyije na nyakwigendera wemerewe kugurisha cyangwa gutangaho impano ikitarenze kimwe cya kabiri cy'umutungo wa rusange na nyakwigendera uzawandikwaho 100% nta kibazo unawucunge icyo utemerewe ni ukugurisha ibirenze kimwe cya kabiri cyangwa kubitangaho impano ushobora kugurisha kimwe cya kabiri ugasigara ikindi kimwe cya kabiri ngo ntiwemere ko wabigurisha 100% cyangwa ngo ubitangeho impano 100% icyo ni cyo cyahindutse kuri iryo ku cyo kijyanye n'imicungire y'umutungo mu bashakanye mu gihe umwe mu bashakanye yitabye Imana nababwiraga rero ibijyanye n'amategeko nababwiye ko bikubiye mu itegeko rigenga umuryango n'abantu nari mbabwiye ko ibyo muhisemo mu micungire y'umutungo tubyandika mu bitabo by'irangamimerere mu rwego rwo kwirinda impaka uyu munsi kugeza uyu munsi mu Rwanda iyo abashakanye cyangwa se reka mvuge ngo bashyingiranywe batumvikanye ku kintu kimwe cyangwa byinshi bakifuza gutandukana reka mvuge ngo bakifuza ngo umwe gukomeza urugendo rw'ubuzima bwe n'undi bwe kugeza uyu munsi mu Rwanda abashakanye iyo bakeneye gutandukana urukiko rwonyine ni rwo rufite ububasha bwo gutandukanya abashakanye bivuze ko ubutane bwemewe n'itegeko ni ubwatanzwe n'urukiko ntabwo umukuru w'umudugudu atandukanye abashakanye ntabwo umwanditsi w'irangamimerere atandukanye abashakanye twe tujya inama iyo mwadusabye kubagira inama nta itorero mwashingiriwemo ribatandukanya ubwo rishobora kubatandukanya mu buryo bw'itorero ariko mu buryo bwemewe n'amategeko ubutane bwemewe n'itegeko n'ubwatanzwe n'urukiko ibyo byose navugaga rero yari amategeko ariko nagira ngo mbibutse ko ku ruhande rw'amategeko muzongereho n'indangagaciro uwo muntu mugiye kubana ni muntu ki ni ukubera icyo ari we wahisemo kugira ngo mubane buri wese afite impamvu yatumye ahitamo umuntu umwicaye iruhande si byo se mu bakobwa bose mwari muziranye utaza kwibeshya ko ari we mukobwa wa mbere yamenye cyangwa yakunze reka niba ari nabwo yakubwiye yarakubeshye mu bakobwa benshi b'isi yose bari baziranye abo biganye abo baririmbamye muri korari abo baturanye abo bahuriye kwa muganga abo bahuriye mu bukwe bose b'isi yose n'ikimenyimenyi impamvu atari wazi ufashe telefone ye wasangamo abakobwa nkamagara si byo se ariko abo bose yaraziranye nabo ariko yaguhisemo nkawe wo kumubera iki umugore uwo muntu ukwicaye iruhande ubundi ubwo ne haba hirindwa ko hazabaho impaka ku micungire y'umutungo w'abashakanye hahitamo kujya kugabana imitungo hagashobora kubaho amarangamutima cyangwa kurenganya umuntu runaka wajya kubagabanya imitungo rero ikintu cya mbere areba ni ukureba ubundi mwebwe mujya gushakana mwari mwarahisemo ubuhe buryo bwo gucunga umutungo akareba uburyo mwari mwarahisemo yarangiza akareba icyo itegeko rivuga kuri ubwo buryo mwari mwarahisemo
nayo mpamvu tubyandika mu bitabo by'irangamimerere ikindi ni uko itegeko ryemera ko mu gihe abashakanye bahisemo guhinduza uburyo bw'icungamutungo bari barahisemo itegeko rirabyemera ko mushobora guhinduza uburyo mwari mwarahisemo bw'imicungire y'umutungo iyo mwembi mu byumvikanaho ikindi yibura mukamumaranye imyaka ibiri mubana nk'umugore n'umugabo mushobora kujya guhitamo guhinduza uburyo ariko ntabwo uyu munsi wahitamo ivangamutungo rusange ngo nyuma y'icyumweru ujye kuvuga ngo noneho tuje gukoresha ivanguramutungo risesuye oya bisaba ko mu byumvikanaho nicyo cyo ni kimwe ikindi mukamumaranye yibura imyaka ibiri mumaranye yibura imyaka ibiri mubana nk'umugore n'umugabo byemewe n'amategeko icyo gihe ushobora guhinduza uburyo bw'icungamutungo mwari mwarahisemo ibyo byose navugaga yari amategeko ikindi cyahindutse kuri ubu buryo bw'imicungire cyangwa se byizungura ku bashakanye nuko itegeko rya mbere murabizi ko umutungo wari uw'umugore n'umugabo mu gihe umwe mu bashakanye yitabye Imana uwo mutungo ukegurirwa 100% uwo bari barashakanye kandi akaba afiteho uburenganzira bwo kuba yawugurisha cyangwa kuwutanga itegeko rishya rero icyo ryahinduyeho ni uko umutungo nibyo uzaba wanditseho 100% wasigaye ariko ntiwemerewe kugurisha cyangwa gutangaho impano ikirenze kimwe cya kabiri cy'uwo mutungo bivuge ko uzaba wemerewe kugurisha cyangwa gutangaho impano n'ubundi 50% yawe ariko ntiwemerewe kugurisha 100% umutungo wasigiwe na nyakwigendera mwari mufatanyije na nyakwigendera wemerewe kugurisha cyangwa gutangaho impano ikitarenze kimwe cya kabiri cy'umutungo wa rusange na nyakwigendera uzawandikwaho 100% nta kibazo unawucunge icyo utemerewe ni ukugurisha ibirenze kimwe cya kabiri cyangwa kubitangaho impano ushobora kugurisha kimwe cya kabiri ugasigara ikindi kimwe cya kabiri ariko ntiwemere ko wabigurisha 100% cyangwa ngo ubitangeho impano 100% icyo ni cyo cyahindutse kuri iryo kuri icyo kijyanye n'imicungire y'umutungo mu bashakanye mu gihe umwe mu bashakanye yitabye Imana nababwiraga rero ibijyanye n'amategeko nababwiye ko bikubiye mu itegeko rigenga umuryango n'abantu nari mbabwiye ko ibyo muhisemo mu micungire y'umutungo tubyandika mu bitabo by'irangamimerere mu rwego rwo kwirinda impaka uyu munsi kugeza uyu munsi mu Rwanda iyo abashakanye cyangwa se reka mvuge ngo bashyingiranywe batumvikanye ku kintu kimwe cyangwa byinshi bakifuza gutandukana reka mvuge ngo bakifuza ngo umwe gukomeza urugendo rw'ubuzima bwe n'undi bwe kugeza uyu munsi mu Rwanda abashakanye iyo bakeneye gutandukana urukiko rwonyine ni rwo rufite ububasha bwo gutandukanya abashakanye bivuze ko ubutane bwemewe n'itegeko ni ubwatanzwe n'urukiko ntabwo mukuru w'umudugudu atandukanye abashakanye ntabwo umwanditsi w'irangamimerere atandukanye abashakanye twe tujya inama iyo mwadusabye kubagira inama ntabwo itorero mwashingiriwemo ribatandukanya ubwo rishobora kubatandukanya mu buryo bw'itorero ariko mu buryo bwemewe n'amategeko ubutane bwemewe n'itegeko ni ubwatanzwe n'urukiko ibyo byose navugaga rero yari amategeko ariko nagira ngo mbibutse ko ku ruhande rw'amategeko muzongereho n'indangagaciro umuntu mugiye kubana ni muntu ki ni ukubera icyo ari we wahisemo kugira ngo mubane buri wese afite impamvu yatumye ahitamo umuntu umwicaye iruhande si byose
mubakobwa bose mwari muziranye utaza kwibeshya ko ari we mukobwa wa mbere yamenye cyangwa yakunze reka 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 niba ari nako yakubwiye yarakubeshye mubakobwa benshi b'isi yose bari baziranye abo biganye abo baririmbamye muri korali abo baturanye abo bahuriye kwa muganga abo bahuriye mu bukwe bose b'isi yose nikimenyimenye impamvu atari wazi ufashe telefoni ye wasangamo abakobwa nkamagara sibyo se ariko abo bose yaraziranye nabo ariko yaguhisemo nkawe wo kumubera iki umugore uwo muntu ukwicaye iruhande ubundi ubwo ni ntabwo asanzwe umuntu waguhisemo mu bakobwa b'isi yose agacagura akavuga ati dore sibyo se akagutoranya ku isi yose uwo muntu ntabwo asanzwe mu bahungu b'isi yose aziranye nabo akagutoranyamo ngo umubere umugabo urahari igihe aba basore n'usanzwe ari umugabo yihanganiye ni umusore uyu munsi kubera yuko ntabwo mwari mwarashingiye umusore uyu munsi uraba umugabo mukanya sibyo se mu basore bose ubwo wabona wicaye ukavuga ngo reka reka ngo ninjye muhungu wa mbere yakunze gute se hari benshi yamenyanye nabo bamusaba umubano nawe abasaba umubano n'abakobwa bajya basaba umubano ariko akavuga ngo buya ndabona uyu nguyu ariwe ukwiye kumbera umugabo buriya ni ikintu kidasanzwe buriya uwo muntu ukwicaye iruhande nanakora niko se uzanamubabarire ku kintu kimwe gusa cyo kuba yaraguhisemo ku isi yose ngo umubere umugore cyangwa umubere umugabo sibyo se ntabwo aba asanzwe ariko uzi kugira ngo ujye gufata icyemezo ngo nsezeye umuryango wanjye ngiye kubana n'uriya muntu ubundi buriya unabyananije wari ngo ariko ubundi ubwo umuntu abifata nk'umwanzuro wundi kuvuga ngo uvuye iwanyu nawe uvuye iwabo asezeye ababyeyi asezeye bavandimwe ngo ugiye kubana n'uyu muntu burani nayo mpamvu ari bibi cyane benshi binabagiraho ingaruka zibakurikirana kuzageza bapfuye guhemukira umuntu mwashakanye buriya uba ukoze ikintu kibi kuko uwo muntu yaje hari ibintu yiteguye mu rugo mu bintu yari yiteguye ntabwo yari yiteguye umubabaro uzaturuka kuri wowe yari yiteguye umunezero muri ruriya rugo iyo aje rero akabona ikinyuranyo cy'ibyo yari yiteguye ni ibintu bikomeye ubundi buriya imana yo ngo ni umunyembabazi ubundi imyaka agombye no kukubabarira kuko buri uba wahemutse si byo se n'uwahemutse navuga ngo watesheje umuntu umwanya akaguha umwanya we akakwemerera ko mubana akaza yiteza ibintu byinshi mu rugo yarangiza akaza ukamugemukira ngo kuri iyi si ubuzima bwanjye buraharangira imana ni irampamagara igihe kirageze ariko kandi mubeho mwihambiranye oya ubuzima bwo kubana kandi neza buri wese yumva akishimiye mugenzi we buri wese acyumva agikeneye mugenzi we kugira ngo urugo rukomeze rugende neza tugiye kwakira indahiro z'abageni turongera gusabana ari muri sare ko muza kudufasha twumve indahiro z'abageni uyu munsi baruzaho byabereye gatangira kano kabose
najyaga ncungura mu pito kuri bo umvise Ne bajye mu